Urebye nibyo pe, ubu bwagiye mu nyweri. Ubu si cyambonye kigahita kinyisha mu gatete. Gatsa nicara aha, ndahava ari uko mubonye. Ko papa, ibyo mama yambwiye nibyo, buriya yagiye kumwe n'abandi bagore. Kamuretse reka atahe, ndahita ngenda kubibwira. Ariko shayi, uretse. Warwana uko uri hano. Eh papa, yo papa araje. Ngo papa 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 iki nabyara foto urwana rumeze nk'aho buriya. None se ntabwo uri papa? Papa wahe nziranye nawe. Ese papa akunda ko mama yapfuye kwitera? Ariko noneho ye ni njyewe noneho hano ngo ntirinda njyenyine nta bandi. Rero njye nari nzi ko ariwe wamuteye inda, nese ujya ubona tudasa? Reka reka nasa nawe. Kwanza reba hano, reba hano, amatwi yanjye ni manini, utwawe ni dutoya. Ni Iyo ni ukubera iyo umuntu akiri umwana, si ubwo wavutse ufite ayo matwi yose. Biki sha utandakaza. Buriya nanjye nkuze, buriya nanjye nagira nk'ibyo bitwa ibyawe, ariko uzi ko wagira n'intara. Warakutse sinakuka. Nawe ukiri umwana warakutse. Haguruka se kiravuga nabyara agasuku ngewe n'ubusore bwanjye mfite. Ego papa, ariko pe niho nanabona icyo gituza cyawe, ujye ufite agatuza kangana gutya. Ariko noneho papa nabaho pe, none nabana n'umugabo ungana nawe. Biki. Mundebere yewe, dore ikirayi yewe we. Kaze nkure kuri aka kaboko kawe numve. Ndagukubita wazanwe Mama n'icyaha. pe ndebe. Mama pe yarebye nabi, yarebye umugabo nabi, yashaka ntabwo aba yaragushatse. Ngo uruwanjye harya. None ndi uwande? Urajya mu nzu ugabanya amagambo. Mbega kubyara nabi, mbega kubyara nabi ye, ngo imbavu njye aranzi buriya nije cyaba hafi kabisa, nabyaye nabi pe, uyu warankura mu mwuka do do tu kinyweye n'igikoma cyanjye.